ubaza igihe gisigaye. Ayayayayayayaya ni hatari kabisa. Reka tubanze turebe zimwe mu nkuru hano nza no kwifuza kuba naza kuvugana na nyir'ubwite tukumva imvo n'imvano yabyo. Icyo nakubwira we ntujye kure, hari byinshi muri no minsi ubona abantu bagenda bibaza bakibaza nyirabayazana yabyo, rimwe na rimwe bakabura igisubizo. Ariko reka tugerageze turebe n'ibidukundira tuze kureba maze twumve inkuru. Mwiriwe murere Mutesi. Mutesi Sikovi. Mwami. Oya, bijya bitinda gufunguka ndabizi. Yewe ubundi sinjya kuri space. Rimwe na rimwe kuko bitugora kuba abanyamwuga cyangwa kuba abantu. Ubundi byakabaye ari space iri free. Ku buryo umuntu avuga uko yiyumva cyangwa uko yumva ibintu cyangwa uko abibona. Icya mbere mugomba kumenya, ntabwo nje gutanga ibisobanuro ariko ndagira ngo mfashe abantu bafite ibibazo bibaza ku kiganiro. Mwumvishe mu kiganiro aho Rugagi n'umunyamakuru nibuka izina bakoranye. Icya mbere ni uko Rugagi n'uriya munyamakuru aribo bahisemo ko hariya magambo. Icya mbere yabanje abeshya ikinyamakuru igihe ko ibyo navuze yabikuye mu kinyamakuru. No, uriya munyamakuru twaravuganye mubaza ku mupasiteri n'abapasiteri batandukanye yamuzingaga ababwira ngo leta y'u Rwanda yafunze insengero kubera Sikovi. Watangiye avuga ko harimo abatekamutwe, avuga ko harimo ibitagenda. Mpamagara nomero nari mbonye kuri iyo YouTube, ndamubwira nti ni byiza ko umuntu ntazajya avuga runaka ujye umuhingera umubaza uti ibi yavuze nibyo. Ntanga urugero kuri Rugagi. So reka iyi nshuro nyisubiremo, Rugagi nta rusengero afite mu Rwanda. Yabyemereye ikinyamakuru igihe ko zose zifunze, nanjye niko nabivuze. Second, mu Ruhango cyangwa Muhanga kuvuga ko ntavuze akarere neza kuko sinari mu kiganiro ngo mbe nateguye. Naganiraga n'umuntu kuri telefone ararikodinga arajyana kuko yari yambwiye ngo kumvugaho n'uwo mupasiteri nawe utaramenywa bituma bazamura abantu babakurikira, kuko umuntu ubonye ifoto yanjye n'izina aza kumva icyabaye. Umwana ndanamubwira nti nta kibazo, ariko iyo ugerageza mu byo ukora hatazazamo amakosa kuko nuzamuka ntacyo bizantwara. Ariko ntigeze ambwira ko ibi urugero muhaye agiye kuri kodinga kuko yaranambaje ati wabigenza ute. Ndanamubwira nti mu gihe hari umupasiteri uvuga ibi ntukange kubyumva, ariko jya umubaza ibibazo bituma abasha gutanga ibisobanuro byuzuye nk'umunyamakuru. Ntabwo bizakubuza ko abantu bakurikira. Gayi yarandikodinze aragenda arapureyinga ashyira Rugagi. Rugagi nawe aza gukora komenti. Ibinyamakuru byinshi biravuga mutuma gukora iki ko twagana nkamubwira nti urugero ndarumuha icyaka urimo akabari noneho sanjaka yari kumvaze kuri phone nyanga twaraganiraga. Wait a moment, ko wabujije abantu kuvuga bacecetse nawe urange na none kuganira. njye naganiraga n'umuntu kuri telefone, ntabwo nazaga kubisoma nk'usoma amakuru ku buryo mvuga itariki n'isaha. Ntimuhanga waza kuvuga ko ari mu Ruhango beta icyo twita inkuru cyangwa umurenge na senuriba ryabaye nakosa. Icyaka njyewe ndi umunyamakuru. Wait, niba hano hari umunyamakuru, inkuru ntabwo byari akarere. Inkuru yari ahantu n'ikihabera. Muri iriya voice yanjye nanabwiye uwo mwana kuri telefone cyangwa umugabo sinzi uko angana, usibye ko iyo ijwi ry'uryumva wumva ari nka muto. Naramubwiye nti wowe uri umupagani, wakwemera ko hejuru y'urusengero
hajya rogi nazo zandagazwa muri terime z'abantu bo ku mihanda, ku ruhande hajya akabari. Nimureba akabari harimo icyapa cya Mitsingi, ntabwo ari Heineken because it's not class. Aho hantu we wahashyira urusengero bituma nuko nta bimuga ariko mweka mvuga Dr. Houston nawe ni senateri niwe wayoboraga RGB. Abapasiteri bavuze bati ko muvuga mu isengero zirasakuza, utubari two ntidusakuza. Yabahaye urugero rwiza, aravuga ati koko abakozi b'Imana mukwiye kugereranya standard zanyu kutubari. None harugagi mu byo avuga ntabwo urusengero rw'inzu rubamo, hari akabari na rogi rwabagamo sore ko nta rugagi. Navuze ko nta rusengero afite mu Rwanda, yabyemera ikinyamakuru Igihe n'abandi. Navuze ko afite Range Rover mu 2018 cyangwa 9. Iyo nkuru yaranditswe ku kinyamakuru Igihe. Ikibazo cyanjye cyabwiraga uwo twavuganaga namazaga ngo niba arwanira umurimo w'Imana yari akwiye gutunga Range Rover ataratunga inzu y'Imana. Bibiri ivuga ngo ni ihema ry'ibonaniro, hari iryo afite. Ndongera ndavuga ngo umushumba usiga intama zitatanya akagenda yitwa umushumba, yasize insengero zose mu Rwanda ze zimaze gufungwa ajya muri Canada. Njyewe Scovia ni nk'ukuntu twavuga ngo mu Rwanda abantu bashonje, abana banjye nk'abafite avuga ngo bituzabagaburira, muzampamagara izina muzita Scovia umubyeyi cyangwa nzitwa naganiraga n'umuntu kuri telefone mu buryo buri professional bw'umwuga, ntabwo nari kuri radio, ariko kuko yashatse yabisohoye ndimo ndamukotinga kuko yahisemo ko bijya hanze. Yo muri Canada yarabisobanuye ariko Scovia yari yagiye gukora iki? Uwezo mutinga mic yawe. Yavuze yuko bari bamuhaye transfer. Buretse transfer nande niba mwese muri hano ni mukore research. Kuki yavuye muri Canada akagaruka mu Rwanda? Ninde wamuhaye transfer? Yagarutse gukorera he ko nta rusengero afite? Yaraje akoresha igiterane igahanga. Icyo gihe bwo nari mu kiganiro ndavuga ngo insengero zose zafunze, aje gukoresha igiterane baraturaga. Nababwira aho amaturo batuye igahanga yayajyanye bayakoresheje iki? Niyo kuvuga ngo kuri konti y'urusengero rwe ntabwo havaho amafaranga agera yose. Nta nubwo bindeba, njyewe ndavuga sinjya mvuga umuntu personal, navuze rugagi nk'umuyobozi w'itorero, itorero ririmo abaturage b'igihugu, njyewe nka umunyamakuru kugira muri icyo gihugu. Nubwo wenda navuze ngo namuhaye space yo gutuma abantu bamenya ko agaruka ko nta muntu wavuze ko ari i Kigali. N'ubu nimuza kureba ibi murimo mureba ntimuzatungurwe n'uko muri za Christmas ashaka gutegura concert, ari nacyo mbaza leta. Umuntu isengero mwafunze mugasanga tujuje ibisaka, asubira muri aka kazi ate online cyangwa ahandi, kandi nabwo afite ibiva ku baturage bijya muri zone ariko ntitaye ko ari kubifata cyangwa yabwiye ikinyamakuru Igihe ko amaze ejo bundi muhango yabatisha abantu basaga 150, yababatije atatagira itorero, atemerewe gukora mu gihugu. Niba Bibiliya ayemera nk'igitabo, ntibavuga ngo tugambukire abatuyobora, niba bamuhagaritse kiyongera agakora ikintu cyo kuvuga ngo araza gutuma media zose zatadiscover. Seriously ndagira ngo mbabwire, yaba banduka yaba barimo kurwanira namwe mutuka, mwese muri murarwana intambara y'ubuzi. Journalist azakora ikidakorwa uretse nawe wenda ukoresha amagambo aremereye kuri yaravuze. Yewe ndimo ndavuga uko numva ibintu, we niwumva aremereye please va mu nzira, bafite intege Wanyanganiye gatose n'umusoro. Sanja wimuca mu ijambo. Let's babarira uko wait ashize icyumweru muvuga ncecetse. Scovia Icyumweru pasiteri wawe mwabanaga muri Canada avuze icyumweru ncecetse. Class wori kumbanga, umuntu uri kumbangamira ni umuntu bita Class. Nawe bize kosa ari kunyanganira. Ninjya kubaza Mutesi ujye unyihangana njye mubaze. Uri kumva je ndi kumucanga oya, ndi gushaka kubaza igihe kiri ngombwa. Scovia unyanganira gatoya, ndabizi ko itetero utabibuze kuza kumvikana nanjye kunyanganira. Ndakure kuvuge pe. Urimo turaganira hano kandi sinumva ko twumvise. Ngira ngo ngahembye nemere niyo demokarasi. None se Scott umugabo bita
mpari turi kuganira nawe hari kwa Godfather turi kuri space yiwe njye n'amaje n'ibibazo mbwira icyo yavuze iyo space nubwo ntayise wihita we mbwira icyo wamubajije cyangwa njye namubaje ibibazo bya mbere namubaje afite gahunda y'urusengero cyangwa afite urusengero atubwira ati twari dufite plan yo kubaka urusengero tujya gushaka ahantu ikibanza urumva noneho dufite igishushanyo mbonera cyo kuzubaka urusengero byumva ubuse ko ikibanza afite inzu yangane sikofi afite igishushanyo mbonera ahantu ntashaka kuzubaka ibintu kandi bazasenya kubera ko bitujuje ibyangombwa cyangwa ibisabwa barashaka kuzubaka ibintu bifite ishuri ry'incuke cyangwa primaire cyangwa uri kumva primaire na gardien umuntu wese akazakora ko afite urusengero nyine bafite urusengero nyine rwa Redeem Church zubaka uri kumva muracyamwumva Sanjakera yego bari kumva aho manutse turamwumva neza cyane hanyuma bikaza kuba ngombwa ngo wowe nka Mutesi nk'umuprofessionel sibyo wagombaga urabizi ntabwo kumvise nagombaga aho kugira ngo Sanja wari wacitse professional nagombaga kumwegera nk'ukuntu ujya usanga abandi bantu bose ushaka kubaza ibibazo ukaza kuza kubishyira mu kinyamakuru hanze doke ukaza kuza no kumwataka wowe watubwiye ko ari umunyamakuru mwaganiraga nawe ku ruhande akabikodinga akabimushyira bakabikagurishwa yego ndakumva pe sibyo ariko byasaga nkaho kuko numvaga jewe ibintu uriya munyamakuru yerekana yumvishaga abantu mubaze ngo wese iyo bibaye ngo mubaze ngo wese biba birimo nkaho uri kumutuma ibyo bintu babivuga bikimutuma umva mbanze mubwire icya mbere njyewe sinshobora Rugagi kuko njye nawe mu byo dukora hariye icya kabiri ntabwo Rugagi ari we mvuze muri iki gihugu n'ikindi wakoze ibidakorwa kandi mu gitondo abantu bakaza gusanga atari byo ndasubira ku cyo inkomoko y'icyatumye mvugana n'uwo munyamakuru ntamenye izina rye nakuye nomero kuri ntuza ye yavugaga ngo natumye bafunga insengero kuri jyewe I'm proud niba ibyo navuze ku nsengero bidahwitse byaratumye bazifunga ndacyari umunyamakuru nishimira kubaho uko bimeze niba ariko byagenze niba kuko bitarahuriranye cyangwa reka uza y'umunyamakuru sikoza yagize neza cya kabiri kuba afite igishushanyo mbona cyangwa atagifite ntabwo nshaka kumenya ibyo nuko icyo nzi nta rusengero afite mu Rwanda nawe arabyemera kandi ibyo narabivuze kuba afite Range Rover muri Canada hakaba niyo mu Rwanda yasohotse mu kinyamakuru igihe tujuru yasubiyeho kuvugiraho ntabwo yigeze abwira umunyamakuru ngo amubwire ko hari Range Rover muri Canada n'iyi Kigali yasohotse mu binyamakuru njyewe natanze urugero kuri Range Rover yabikora 500 sinshobora kubikora Range Rover kuko nta nubwo ndabaza igiciro cyayo ko simbiteganya ariko yagura miliyoni imwe yagura 100 njye narabazaga ngo umushumba ari ikindi kintu cyanagaje muri kiriya kiganiro yakoze yagiye mu rugo yambara umwenda abatambyi bambara nk'uko yiyita aza kuri televiziyo kuvuga ko ntashobora kubona ubugingo amushuba ko ubugingo buhoraho niba Imana izabutanga nk'uko byateguwe nta muntu ashobora kubuza kujyayo cyane ko nawe ari mu nzira y'abasanga ntabwo ari mu babutanga icyo cyumvikana Amen. Icya kabiri kuvuga ngo nabivuzeho Rugagi nzamuvugaho n'uyu munsi nisanga hari abantu arimo kwinyuka mu kiyaga avuga ngo yababatije nzongera muvugeho mubaze ngo yabatizaga mu mazi afite umwanda cyangwa isuku mbaza RGB ngo muri he hari umuntu urimo kwinika abantu mu bizima kuko umuntu kuba kubatiza kujya ku Mana
baza ari intama zijya kubagwa, ubundi byagiye kuko umunsi batwita intama ku buryo abantu batubwira ngo nimuze. Wumvise uko asubiza umunyamakuru igihe amubaza ngo kuki bavuga ngo bashyire ubukene bwabo hano, kuki atavuze ngo nimushyire ubutunzi bwanyu hano mu bubika hatagera ingese n'iki kugira ngo mutungishe ubukene maze Imana izabaho umugisha amafaranga akayita bakiragamo amafaranga. uretse wabonye video yose? narayibonye ndayizi nubwo atari igihe wayikaze ndayikozeho, ariko urabizi ko ari uwo yafashe. kuki yabanje mbere yo kumufasha, kuki yabanje kubeshya bazana ubufasha ko ari ubukene twashyira, kuki atavuze ati nimushyire amafaranga dufashe uyu mukene, kuko gufasha umukene biterwa gutanga biruta guhabwa. Kuki atari gaterine yakoresheje agakoresha ngo dushyire ku umva ubwire Rugagi bitewe n'amateka y'igihugu cy'u Rwanda. Rugagi yavukiye muri Zaire, ntabwo azi Ikinyarwanda cya kindi Oya we Sanja. nyiranganira. wait Sanja uretse no kuba umunyamakuru ntabwo ari umunyamwuga. Rero nyakubahwa Rugagi, ubwami bw'Imana si wowe ubutanga, iki gihugu ntirimo atari we wakimpaye, kuri iyi si ntinya ibintu bitatu, ikindi icya gatatu ntinya cyo sinzi naho kiba, ariyo Mana ntinya umubi itereye n'igihugu. Nibyo bintu bidasimbuka kuri jye, ntibisimbuka. N'ubu ndi mu Bwongereza, niyo nafatiye cyo kuguma aha mu Bwongereza naba nsa na yambwa yabwaguriwe mu kiraro, ariko simba inyana. Navukira mu Bwongereza nkabyara sinzaba umwongereza uko byagenda. Ndi Scovia mwene runaka mu Rwagasaka uko byagenda. Ibindi rero byose byumbwira abantu bamwe bati bya bindi byo mwavugaga ngo hari nk'umugabo watangiye hano numva wahahamutse ngo bashobora ngurumva ngo imyuka mibi wundi avugaga ngo umuntu yamuvuzeho arapfa. Perezida niwe wabwiye babana ngo batinya kujya mu gisirikare ngo batazapfa, ko nagongwa n'igare Nyabugogo mva guhaha naparitse vewe nambuka umuhanda mva mu Gasoko. Hanswe kuvuga ko rubanda rugowe n'uwaje gukora ibidakora. Kansoreze kuri iki niba hari ufite icyo mbaza mu gihugu 39% kiliziya yubatse amashuri n'amavuriro, 20 na kangahe yubatswe n'abaporoso, 20 na kangahe kandi gafitwe na ADPR abadivantiste. Gitwaza afite compassion nubwo atari ko yitwa sinzi uko bayiti yabo abana b'imfu. Nyone nubwo afite ibyo yakora ukabigaya, ariko afite abagore b'abapfakazi ku misozi, baramutse bafunga urusengero rwa Minyone na Minyone bakamufunga. Hari abantu barara mu mazu barira ngo kwitangira by'ishuri rigeze turajyaho Minyone adahari. Sibyo dufite abapasteri bashobora kuba bafite ibyo badakora bidakwiye, jewe mbavuga amazina ariko n'ibyo bakoze bikwiye hayavuga mu mazina. Uwo niwe Scovia ubundi uzakubwira ko umuntu namuvugiye mu gikari mwibwisa kandi ntabimenye, uzamubwira turabeshya. Scovia si inzoga ngo nzaba nasinze, uwo sijye ubundi uvuge mu mvuga izina irye ryose yakikirisitu. Rero mu gihe Rugagi none usibye abaza kuvuga ibyo yabakoreye bibi sinshaka kubimenya. Ubu nta nubwo nshoje kuvuga kuri Rugagi, kuko Rugagi none aha mu gihugu nta nshingano afite izari zo zose, ni umuturage nk'abandi bose. Ntabwo nzongera kumuvugaho. Nakora igiterane amenye ko mikoro yanjye na kamera bigiye kwaka, naba ari mu rugo atetse sinzanahaca ngo menye ko ari, ariko igihe cyose afite icyo akora gituma rubanda rumuyoboka nzamuvuga kandi nzavuga ibyo yakoze bibi n'ibyiza. Usibye ko ibyiza bya Rugagi ntabyo nzi. Ndi mu bantu bamaganye uretse na Rugagi n'abandi. Uyu munsi RGB nayo isinziriye na Minaroke. Ni gute kwa muganga bita abapagani iyo bagiye kuvura umuntu bashyiraho ibyo n'uwamuherekeje bakawubambwa batisohoka keretse iyo habaye impamvu isaba. Ariko pasiteri yajya gukura abazimu muri Scovia agazana kamera gacana akashyira ku gasozi. Ninde wabwiye ko abakristo batagira ibanga ry'abarwayi ba ko nabyo ari ubupagani mu bundi? Ko Yesu yakijije umuntu akavuga ngo kandi ntugire uwo ubwira ibi, ariko umugabo akanga akajya kuvuga ati ntiwangira neza ngucece. None babatumaho za kamera. Yabwiye umunyamakuru w'igihe ngo igituma mu ruhango yakoraga ibitangaza ntibabimenye ngo twari tukiri abakene, tugeze i Kigali tugura kamera, twabonye abagore baturufuzi watesheje agaciro ababyeyi bacu bakuru bacu. Dufite abakobwa hano utatinyuka gusaba kuko uzi ngo abazimu bajya bamutera, twamubonye kuri televiziyo yawe. Ibi bintu ntabwo biri professional nubwo uvuga ko ari twe tutari. Ariko icyitwa ngo impamvu mvuganya ugira utya ngo ni ubugore cyo gihagarike, kuko intambara narwana ku bugore bwanjye ni impamo ya Mungu. Murakoze
turashimye kuba waganiriye byibuze twakiriye Bishop Rugagi aravuga ariko se ujya usoma Bibiliya gatoya byibuze gake mute ibyo ni paso ibyo ko nyizi arabatijwe ariko ibyo si ngombwa oya ariko kuko ashaka paso no mukanya araza kumbaza nabyaye ariko reka nkubwire yewe uduma tuganira dusangira ijambo kuki narabatijwe ndakomezwa kandi ntiwakomezwa utize Bibiliya kuko nicyo twigiye umva mute aba bantu ntago bazi ibyo ngiye impamvu mbibajije impamvu uraza gusobanura ndaza gusobanura icyo kintu abami ba kabiri ibice 2:23 ibice 2 umurongo wa 23 kugeza kuri 24 niba ahari umuntu udusomera numara kuwusoma usome n'amategeko y'igihugu kugira ngo ubihu ko ntuze ku igihugu cyacu ngiye amategeko ntigiye kuri balancing uwo muntu usoma ntago tumwumva ni abami ba kabiri bice hello twamwumvaga umuntu wasomaga nubwo twamwumvaga ninde muntu ufite Bibiliya ufite ariko aha turi mu itangazamakuru please hanze ufite Bibiliya ahantu uri n'amahame y'itangazamakuru sibyo ntabwo ari uri kuyobora Scovia nibimubangamira ati ndabangamiwe ndatamira ariko jewe nashaka ngo jewe basomere Bibiliya abami ba kabiri urumva ibice 2:23 kugera mu 4 ufite Bibiliya witirwa yayisoma ngo gahora ifite yego ndayifite wasoma ndayifite abami ba kabiri ibice 2 umurongo wa kangahe 23 kugera kuri 23 uravuga ngo nuko uranyumva bafite yego nubwo bagiye mfite kuri Scovia haravuga ngo nuko amazi arakumanuka na bugingo n'ubu kandi Elisa yavuze ntabwo ariho ni kuri Elisa nyine Elisa abahungu bamutuka kubera ko afite uruhara azamuka bakamuniga yarangiza akamagara amaduka nubwira ku murongo wa kangahe ibice 2:23 manuka okay bukeye avayo ajya i Beteli akiri mu nzira azamuka naza abahungu bavuye mu mudugudu baramuseka baramubwira bati zamuka wa munyaruhara we zamuka wa munyaruhara we arakebuka arabareba abavuma mu izina ry'Uwiteka nuko haza idubu 2 z'ingore zivuye mu ishyamba zitemagura abahungu 42 bo muri bo arahava ajya i Karumeli ndumva ari aho gusa urakoze reka nibarize jewe Scovia yangane imbazi tangiye guseka sinama kwaza n'ikibazo nose ntago iyo uje ukanyega cyangwa ukumva ko wanyega umukozi w'Imana niba Elisha koko yarabikoze kandi Yesu akaba yaravuze ngo ese koko mufite kwizera ungana n'akabuto ka Sinari mwabwira umusozi ukagira gute ukava hari ukaza hano sibyo
hakaba hari abantu bakibyizereramo kandi bakibikora. Wumva koko sibyo? Njye ndi kukubaza nk'umunyamakuru, ntabwo turi mu ijambo ry'Imana gusa, nagushatse kwereka ijambo ry'Imana. Hano ntabwo turimo turaganira nk'umuntu ufite uko wumbaza, niba uvuga ngo mbaze nk'umunyamakuru. Ntabwo ndiwe yewe. Oya, ashobora kuba wenda narizeho utujambo dukeya, ariko jyewe ntaba mu rugaga, ntaba muri RA. Nyine ibintu bigira intambara, ibibazo ufite nta ntambara. Gusa jye ndi kubaza igihe kiba Marone n'abandi bantu kandi ubuza ubundi kubaza arahari, nawe uraza kugira ijambo ryawe. Urabyumva gute? Nagomba koko warenze imipaka. Reka hari ibintu mwitiranya. Akanguha urugero Bibiliya uko bayisoma, bayisobanura uko bashaka. Aba basore ngo bamuciyeho, ngo baramuseka, ngo baramubwira ngo zamuka wa munyaruhara. Mu nkuru yanjye wigeze wumva mvuga ku bice bigize Rugagi cyangwa navuze ku bikorwa? Reka dusangire ijambo. Ku bice bimugize ngo mvuga ngo ni muremure, ni mugufi, ni muto, ni munini, arera, arirabura. Nigeze mvuga aho avuka, aho akomoka, uwamubyaye, uwo yabyaye, n'uwo yashatse. Navuze Rugagi, uvuga ko ari umukozi w'Imana, afite rubanda rw'Abanyarwanda bamukurikiye. Mbavugaho uri ku kazi kugira ngo barebe abamukurikiye niba batarimo kurindagira. Ibyo ndabivuga. Nigeze mvuga uko ameze, usibye ko giye uko umuntu yaba asa kose, uko yaba ameze, ntabwo ibyo bindeba. Ni nayo mpamvu ahubwo we yararenze aza kuvuga ku gitsina cyanjye, ubundi azate ko ndi umugore. Abwirwa n'iki niba ari cyo? Ahubwo we mumbarize igitsina cya Sikoviya kimugira ubugore, yakibonye. Mumbarize. Yesu ngo rero akaba yitwa Mutesi Sikoviya, akaba ari umunyamakuru ukunzwe n'abatari bake hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Akaba rero yarari gukomeza agenda asobanura byinshi kuri Bishop Rugagi waje kuba rero